Yes, nk'ibisanzwe ni Teacher Energy ukomeje kubigisha. Aka kanya tugiye gukosora ikizamini nababwiye cyapfundikiye umwaka giheruka kujyaho, muri kukibona. Ikizamini cyapfundikiye umwaka wa 2018. Tukaba tugiye kureba ibisubizo byacyo. Abantu benshi cyane mwagiye mukica. Yes, ubwo mwigire hino rero mubashe kureba aho byagiye bipfira. Ntabwo turi buze gutinda cyane, ariko mbere gatoya ndagira ngo duse nk'aho tubanza tuganiraho gakeya mbere yuko dutangira n'ikibazo cya mbere. Urebye abantu muri iyi minsi, ikintu kiri kubatsinda cyane nta kindi ni ubunebwe. Abantu kugira ngo usobanurire umuntu umwumvisha amategeko y'umuhanda, bimusaba yuko nta bindi bintu byinshi agomba kwishyira mu mutwe we muri we, nta kindi gusa uretse kubasha kubohoka, ukabona umwanya wo gutega amatwi ibi bintu. Ntabwo ibi bintu bisaba amashuri, ntabwo ibi bintu bisaba kuba uri umuntu uri hayi cyane, nta kindi kintu bisaba uretse kuba standby gusa, ukaba uri ready, ukaba uzi gusoma no kwandika nta kindi, kandi ukabasha gukurikirana neza ubusobanuro. Naho ubundi ni ibintu byiza cyane. Ikindi nagira ngo mbabwire ko turacyari adapt yabyo, ntabwo turabashowa neza, ariko dukurikije uko polisi y'u Rwanda iri kugenda ibisobanura mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ni uko ubu ama exam agiye kujya akorerwa online kuri internet, ukagenda ugakorana na computer. Bivuze ngo ibintu byose rero ni ikoranabuhanga. Murabona ko twateguye mbere aya masomo twebwe, dutangira kuyabigisha mbere online kuri internet, bivuze ngo mutangire mwitoze kwigira ku ma internet, kuko n'ubundi mugiye kujya mukorera ku ma internet. Ubwo rero uvuga ngo nimba bagiye kuzajya babaza bakoresha internet, mugomba no gutangira kwiga mukoresha internet. Ubwo rero uvuga ibintu mwishyiragamo ngo tuzasoma impapuro, ngo tuzabigenza gutya, ngo mwarimu dushakira ibigugu, ibyo bigugu ni akazi kanyu, sinzi aho muzajya kubiguguzanya. Ariko ubwo nagira ngo mbamenyeshe yuko ibintu ari amahoro masa. Ubwo icyo tugiye gukora twebwe nta kindi ni ukubigishiriza kuri internet, tubashyireho n'uburyo bwo kujya mubaza live na mwarimu akurikiye ahari, mumubaze abasubize, ibyo nabyo bigiye kuza vuba aha ngaha rero nimugira ikibazo. Ubwo rero nagira ngo mwigire hafi abagiye mwica bino bizamini, abagiye mwica bino bibazo ku buryo butandukanye, mugende mureba ibisubizo ibyakabaye byo, noneho ntabwo ari ibisubizo gusa, ahubwo njyewe mwarimu NG ndenzaho n'ubusobanuro rwose, ibintu bikagenda neza. Ibibazo bimwe nkabaha n'amarticle byose, kwanza nkabaha amarticle, ushatse kubinyomoza akajya kuri article runaka akabirebayo nta kibazo. Ubwo rero nta gutinda ndetse no kuziyaza, reka dutangire. Ariko mbere yuko dutangira, muri kubona iki cyapa, iki ni icyapa kimwe mu bwoko bw'ibyapa byo gutambuka mbere, cyitwa umuhanda batambukamo mbere. Ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga yuko ni icyapa tuza gusanga ku kibazo cya gatanu. Bivuze yuko rero iyo ukibonye ari umwashi, iyi shusho yacyo ni umwashi cyangwa se rozanje, iyo ukibonye biba bisobanuye yuko ugomba gutambuka mbere. Gutambuka mbere bashaka kuvuga ni iki? Ni mu masangano. Igihe cyose ugeze mu isangano, haba hari abagomba guhita mbere n'abandi bagomba kuba bahagaze. Ubwo rero uvanga iyo ukibonye wowe ufite priority yo gutambuka mbere mu masangano, kikaba gifite rero ishusho cyangwa se kikaba gifite ubuso, amabara yacyo akaba ari umuhondo. Ubwo ni ukuvuga ngo ikibazo babaje kivuga ngo icyapa kivuga umuhanda batambukamo imbere gifite ubuso bw'amabara asa gute, ubwo mwabibonye ko ari umuhondo abakishe, ubwo nituhagera mureta mubimenya, ntabwo twongera kugitindaho. So ubwo rero nta kundi tugiye kubigenza, mwigire hino. Abagiye mubyica muvuga ngo nabiciye ibibazo, mwigire hino turebe. Ntabwo mwarimu ngiye nshobora kuba nakwicira ikibazo, kandi mbona uri umuhanga cyangwa se mbona wagikurikiye. Nta bintu byinshi rero, reka twe gutinda, nta kuzuyaza, reka duhite twataka n'ikibazo cya mbere, hanyuma namwe mwigire hafi mugende mureba muvuge muti ese mwarimo iki kibazo yakiciye iki, mwarimo ikibazo yakiciye iki, ibikino iki. Ikindi nyamuneka mukande subscribe, mukoreshe ya mubyohereze n'abandi, ubu bumenyi bubashe kugenda neza. Ikindi na babandi nakita nk'ibigwari mutigeze musubiza, mwigire hino musubize. Nta kundi gusubiza, nta kundi rero, nani mwigire hino mwumve ubusobanuro mu gihe mwanze gusubiza. Ikibazo cya mbere kiragira kiti: iyo kunyura ku iteme biteye impungenge, uburemere ntarengwa bwemewe kimwe n'amabwiriza agomba gukurikizwa kufukose kuri iryo teme, bigomba kugaragazwa ku buryo bukurikira kugira ngo abayobozi b'ibinyabiziga bibone ku buryo buhagije. Ni ukuvuga ngo kunyura ku iteme, iteme ni iki? Byaba ibindi bikozwe mu ngiga z'ibiti cyangwa mu mbaho, byaba ibindi bihuza igice cyacitse cy'umuhanda n'ikindi, cyangwa se aho mukunze kwita ku biraro. Ariko twebwe hano batubwiye amateme. Ngiyo kunyuraho biteye impungenge, uburemere ntarengwa bwemewe kimwe n'amabwiriza bigomba gukurikizwa aho ngaho, sibyo?
nk'abayobozi bakabibona ku buryo bumeze neza byerekanwa ngo n'ibyapa si ibyo byapa babishyira he iburyo bw'iteme oya ntago ari iburyo bw'iteme sorry muri hangana iteme ntago rigira iburyo nta nubwo rigira ibumoso kubera iki nuko uramutse ugiye gushinga icyapa iburyo bw'iteme cyagwa mu mazi cyangwa kikagwa mu manga ahubwo icyapa bagishinga mu ntangiriro z'iteme ubwo igisubizo cyabaye se ubwo abagikenera mushobora guhita musimbukira kuri article ya 40 mukareba muhita mubibonaho rwose sibyo cyo kimwe n'iki kibazo cya kabiri nacyo birabana kuri iyo ngingo naho niho wagisanga iki ngiki kibanza ni kuri 40 n'icya kabiri ni 40 ubwo rero uvango kugira ku iteme bya bindi by'ibiraro biki byose bya bindi by'ibiti iyo kunyura hari ikibazo bagomba gushyiraho icyapa kivuga ngo mwinyuraho haranyuraho uburemere bungana gutya abantu bemerewe kunyuraho ibintu nk'ibyo ibyo byose ngo babyerekanisha ibyapa bishyirwa mu ntangiriro z'iryo teme ntabwo ari iburyo bw'iteme cyangwa ibumoso bw'iteme babwiye ko ibumoso n'iburyo h'iteme hatabaho uramutse ugiye kuvuga ngo ndashyira iburyo bw'iteme cyangwa ibumoso bw'iteme washiduka iki washiduka icyo cyapa cyaguye ndani mu mazi ubwo rero nagira ngo mbamenyeshe yuko iburyo bw'iteme ntaho rwose ahubwo ari mu ntangiriro z'iryo teme ubwo icyambere cyabaye se ubwo rero muhite mubireba neza icya kabiri ngo abantu bose bari mu kinyabiziga bagomba kukivamo igihe kigiye gushyirwa mu cyome uretse bande ese cyome ni iki icyome abantu benshi cyane bajya bakibaza ariko nabaha nk'aka definisiyo kanzinya cyane icyome kiri mu bwoko bwinshi ibyome biri mu bwoko bwinshi hari icyome cy'icyombo gishobora gupakira andi mato cyangwa kikaba cyapakira imizigo n'amamodokari icyo ni icyombo cyangwa se ni icyome nacyo mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko hakaba ni icyome kimeze nk'akanopiwoku nimeze ariko yo noneho idafite imigozi ubwo ni ibintu bimeze nk'ibi murabona imikeka cyangwa imisambi ni ibintu binini biba byubatse muri iyo sisiteme by'imigozi yabugenewe barambura hejuru y'amazi iri kahuza umusozi n'undi hakurya ubwo twakita nk'ikiyaga cyangwa se nk'inyanja inyura ahantu hagati nko mu kigobe ibyo ngibyo babishyira hakurya kiba gifite inkomanizo hakurya cyangwa se icyo twakwita nk'inshimangira imini hakurya y'umuhanda nani hakurya y'inyanja no hakuno y'inyanja nyine ahandi hagufi nababwiye hanyuma bagasa nk'aho babikubanaho bakaza bagaterekaho imodoka hejuru cyangwa bagaterekaho imizigo hanyuma bo hakurya bagasa nk'abakurura kiba kimeze nk'igifite sinzi niba muzi ije k'ikamyo ifite ikintu kimeze murana utumashini twa kera dusya ikawa ukuntu bakaraga icyo nacyo kiba gifite akantu nakita nk'akuma bakaraga gutyo noneho cya kintu kimeze nk'imikeka bikasa nk'ibyikubanaho kimwe gica munsi y'ikindi kindi hejuru y'ikindi noneho ibintu biriho bikambuka bikagera hakurya icyo ni icyombe cyo mu buryo nakwita nk'ubwa gakondo ariko icyombo cyangwa icyome orijino kizwi cya nyacyo ni amato manini agenewe kwikorera ibintu ubwo ni uvuga ngo urabifata muri ubwo buryo hano mu Rwanda ntabyo dufite si njye gukubeshya gusa hari n'ikindi icyombo cyo turakigira ngo gipakire imisenyi muri mu kiyaga kiva za ntuza hariya ku za Mugonero kigenda za Cyangugu za Nyamasheke ruguru Rusizi ya nigeze kukibonaho ariko iyo urebye ubusanga kitameze nk'iki ngiki badusobanura neza hari n'ikindi ngo gitwara amakesi n'ibindi ariko ibyo njye mbabwira ni ibigenda mu nyanja inahangaha ntabyo dufite mujya mwumva ngo abantu bagiye kuzana ibintu Dubai bagiye kurangura ukumva umuntu yaje n'indege ariko ngo ibintu biri mu mato biri kuza burya ntabwo ari ubwato ahubwo biba biri mu cyome cyangwa se biri mu cyombo birimo biraza iyo bije rero kunkuka bigeze hariya za Tanzania ku cyambu cya Dar es Salaam cyambu cya Mombasa muri Kenya burya biba bije ku cyambu bikambukiraho ngaho ku cyambu uri ku bundi mu by'ukuri ibyo bibizanye nibyo byitwa ibyombe rero itegeko riravuze ngo abantu bose bari mu kinyabiziga mbere yuko baterura imodoka bakayitereka kuri icyo kintu cyaba cyakindi kimeze nk'imikeka cyangwa imisambi cyaba icyo kimuvinga kigenda maze kimeze nk'amato manini cyane y'amayetaje mbere yuko ikinyabiziga bagishyiraho abantu bose bagomba kukivamo hagasigaramo umuyobozi n'abaherekeza cyangwa se umuyobozi n'abaherekeje ubwo igisubizo cyabaye be nta gutinda nta kuziyaza duhite twataka n'ikibazo cya gatatu kiravuga ngo mu gihe nta nkengero iringaniye n'umuhanda ihari cyangwa idashobora kugendwamo ingorofani zinyuzwa ahakurikira ingorofani murazizi hano ndagira ngo nsobanure nihuta ntabwo ingorofani tuvuga hano ari ziriya z'ibiti n'imbaho ziriya zitwa utunyamizigo dusunikwa n'abantu sibyo ahubwo ingorofani dushaka kuvuga hano ni zimwe zikoreshwa mu buhinzi n'ubwubatsi zimwe z'ibyuma ziriya rero mategeko y'umuhanda zirakoreshwa kandi zirakurikizwa ubwo bya bindi by'ibiti n'imbaho n'ibiki biriya byitwa utunyamizigo dusunikwa n'abantu attention ntabwo ari ingorofani ni izikoze mu byuma turiya tunyamizigo muziko nabwo hari ahantu tutwiga ku ngingo
ya 52 niba atari na gatatu ni naho n'iki kibazo giherereye bikurikirana neza sibyo ni 52 rwose 5 5 3 mushakira aho ngaho niho bikurikirana ingorofani nibyo bibanza hanyuma musakaza akantu kavuga ngo yakanyimizi gugasunikwa ngibyo gatwaye bimwe muri byo bidatuma umuyobozi atabona imbere ye neza agomba gukurura ikinyabiziga cyo of course nako kameze nka nk'ingorofani ariko mwebwe muzita ingorofani ariko mategeko mana twebwe tutwita utunyamizigo dusunikwa n'abantu wenda sicyo twabajijwe ahubwo nagira ngo mbatandukanirize ingorofani niki n'utwo tunyamizigo rero ubwo ibyo mwitaga ingorofani byabo nibyo abakarani bapakiraho imizigo birasi iki si ingorofani ahubwo turano tunyamizigo dusunikwa n'abantu noneho ingorofani sasa nizi nizi zikoze mu byuma zikoreshwa mu bwubatsi n'ubuhinzi rero ingorofani ubundi ziba zigomba kunyura ku nkengero iringaniye n'umuhanda cyangwa se aho ku nzira z'abanyamaguru dukunze kwita ku musezero iyo hatari umusezero w'umuhanda rero ingorofani zigomba kunyuzwa ku nkengero zegutse bivuze ngo inkengero yo mu muhanda iringaniye n'umuhanda idahari cyangwa se hari idashobora kugendwamo ku buryo ingorofani igenda yikubeta igomba kunyuzwa ku nkengero zegutse inkengero zegutse nta zindi nazita nka bordire sibyo ni kuri bordire sibyo ubwo icyo nashakaga kubabwira aho ngaho nuko wenda mabarangiye ntago nahise mpabafotora rero kwereka mabarangire mu mutwe mese muri abantu basobanutse benshi nta muntu utaragera kuri kaburimbo uri kubona bordire cyangwa se kuri pave hari ahejeje amanyamaguru twebwe tugendera ugahita wururuka ukareba muri kaburimbo hasi noneho hagati ya bordire na kaburimbo hari akantu k'akarigori gato yagaca mw'amazi nizere ko mwakibutse kariya niko kitwa inkengero iringaniye n'umuhanda cyangwa se mu zindi mvugo z'abanyamaguru kakitwa umusozero cyangwa se umusezero w'umuhanda kariya rero niko kagomba gukoreshwamo n'iki n'ingorofani niyo yitwa inkengero iringaniye n'umuhanda hariya ni ingorofani zinyura iyo hahari cyangwa se haba hadahari ingorofani zikurizwa zikanyuzwa ku nkengero zegutse mu mategeko y'abanyamaguru inkengero zegutse tuzita inkengero zigiye hejuru hanyuma mu mategeko y'ingorofani inkengero zegutse nizo zitwa izigiye hejuru hanyuma byose tugaheta kuri bordire ko bordire z'ikinyarwanda mu magambo makeya bordire ifite amazina abiri ku bigendanye n'abanyamaguru yitwa inkengero zigiye hejuru hanyuma ku bigendanye n'ingorofani yitwa inkengero zegutse ubwo rero byose ni cya kimwe uvuze inkengero zegutse nge nkavuga inkengero zigiye hejuru twese tuzaba tuvuze kuri bordire ariko nge nzaba mvuze inkengero zegutse nk'ingorofani uvuze inkengero zigiye hejuru nk'abanyamaguru ubwo rero icyo ngicyo ngiyo nta nkengero iringaniye n'umuhanda ihari mbese ubwo ka karigori kadahari cyangwa se gaharari gato kadashobora kugendwamo icyo gihe ingorofani zinyuzwa hehe ku nkengero zegutse ikibazo cyabaye a gisubizo cyabaye a icya kane twihuta cyane tureta tugikurura tugihuze n'icya gatanu icya gatanu muziko namaze kukibasubiza ubwo iminota y'icya gatanu tugiye kuyigamo mu cya kane icya kane kiravuga ngo ahatari mu nsisiro umuvuduko ntarengwa ku ikamyo ifite ibiro 12,500 ntushobora kurenga kilometero 60 mu isaha kubera iki ngiye kubatondagurira imivuduko ku buryo bwihuse mufata agakaramu n'agapapuro cyangwa agakayi cyo kubyandika n'ubutaha imivuduko itazabacanga nari mbere y'ikibazo cya gatanu umwanya wacyo tuwiba tukawutereka ku cya kane kuko icya gatanu twatangiye nkibigisha cyavuga ngo icyapa kivuga umuhanda batambukamo mbere gifite ubuso bw'amabara akurikira ni umuhondo natangiye nkibereka sibyo ubwo nta bintu byinshi cyane nababwiye ko giherere mu byapa byo gutambuka mbere sibyo kikaba gikoreshwa ahantu mu masangano mu rwego rwo kuguha inzira ariko abandi bayibambuye sibyo ubwo ni uvuga ngo ni nk'umuhanda batambukamo mbere uwo wawe uriho winjirwamo n'iki n'izindi modokari nyinshi zivuye mu yindi mihanda iyo mihanda yindi barayifunga wuka bufite iki iyo ritaba gukubita kiriya cyapa cy'umuhondo gifite ubuso bw'umuhondo tudatinze rero twikomereze n'ikibazo cyacu cya kane cy'imivuduko bari bamaze kutwibwirira ngo ahatari mu nsisiro umuvuduko ntarengwa ku ikamyo ifite kiragarama 12,500 arizo toni 12 n'igice nturenga kilometero zingahe nari maze kubabwira ko ari kilometero 60 mu isaha kubera iki imivuduko iri mu moko abiri twatangiye kwandika hari umuvuduko wo mu rusisiro n'umuvuduko w'atari mu rusisiro iki kibazo gisangwa ku ngingo ya 29 sibyo yose ushatse wayiga yose wakwiga igika cya mbere cya kabiri cya mbere kivuga ngo umuyobozi wese abujijwe kurenza umuvuduko ntarengwa washyizweho n'amategeko sibyo gutyo gutyo ugakomeza ngo iyo nta mategeko ugabanya ibintu byinshi cyane ngo ushyizweho gutya na gutya noneho ahatari mu rusisiro bivuze ngo hari umuvuduko wo mu rusisiro hari n'uwo hatari mu rusisiro uyu muvuduko ngiye kubabwira nihuta cyane n'uwo hatari mu rusisiro ngiye kubakorera samari cyangwa se resume mu minota nk'ibiri gusa duhite twikomereza n'amasomo yandi ariko nyamuneka mbibutsa ko mugomba gukanda subscribe ubaye utarakanda subscribe uba uri kutwiba aya masomo ni amasomo aryoshye kandi ahenze dufite ibihamya ndetse n'ingero z'abantu benshi cyane bari gutsinda rwose abantu bari gutsinda bari baraburiwe nk'abari bagumiwe bari baraburiwe neza neza barabuze amaprovizwari none Teacher Energy natsindira provizwari vuba twabafashije kuzibona
ubuhamya turabufite. Hari n'abagura amafanta rwose tukanabashimira. Ndagushimira nkawe wanyoherereje fanta. Ubwo rero ni ukuvuga ngo nako si nkuvuze nzakuvumba ngo mu rwego rw'umutekano wawe nyine ngo batakwihanga ubwo nyine ngo ubwo wagiye ngo ibintu nk'ibyo urabizi abantu nyine niba nta muntu uzi. Noneho rero nagira ngo mbabwire ngo banza ukande subscribe kugira ngo nawe ibintu bigende neza we kutwiba si byo. Ikindi ukore share ubyoherereze n'abandi kugira ngo we kwihererana ubu bumenyi. Icyo nzi cyo ni uko 90% ibi bintu birakora iyo bifatiye umwanya ukabyiga ubona amanota ari hejuru ya 16 rwose. Ya mu rusisiro umuvuduko imivuduko iha abantu 6 hari 80 hari 60 hari 70 hari 60 ni 5 sorry hari 80 70 60 50 na 25 ndabinyuramo niho ikizamini cyatangiye umwaka wa 2000 na uwo ngo murimo kivuga neza neza imivuduko myinshi cyane birababaje kubona hari abantu bishimye imivuduko mwigire hino namwe muhite mu biprofitiramo 80 ku isaha ahatari mu rusisiro hagendamo ibinyabiziga bibiri hagendamo imodokari tarenza uburemere bw'ibiro 3500 ubwo mbese ariko zakozwe zigenewe ibyo sinsubiramo niba ushaka kubyumva neza subiza inyuma ubwo ni imodoka kandi ngo zitarenza ibiro 3500 icyo ni kimwe. Icya kabiri kigena muri 80 ni amapikipiki ubwo nahavuye kuri 80 twikoze 70 ariko 80 hariho notabie cyangwa se ikitonderwa mu modoka zitarengeje ibiro 3500 hari izitagomba kujyamo ngo ni amatagisi n'amavatiri. Amatagisi n'amavatiri ntabwo yemerewe kugendera muri 80 ahubwo 80 hagendamo imodoka ari zose ntoya zisigaye zitarengeje ibiro 3500 cyo kimwe n'amapikipiki. 70 rero hagendamo itagisi n'ivatiri zitarengeje ibiro 3500 bivuze ngo zazindi zirukanwe muri 80 zaje muri 70 sibyo. 60 hagendamo ibinyabiziga cyangwa se imodokari zifite uburemere ntarengwa buri hagati ya toni 3 n'igice cyangwa se ibiro 3500 kugenda kugeza ku biro 12,500 ari naho duhita dusanga cya kibazo cyacu sibyo. Muri hangana gatoya ku kibazo cya 67 turafataho utunota dukeya kugira ngo mbasoreze iyi mivuduko nta kibazo ibintu byose ni byacu sibyo. 60 ubwo ni imodokari cyangwa ibinyabiziga bifite uburemere buri hagati ya toni 3 n'igice na toni ibiro 12,500 kilogaramu 12,500 agari toni 12,500 kilogaramu 12,500 zihwanye na toni 12 n'igice bivuze ngo imodokari zifite toni 3 n'igice 6 7 7 8 9 10 12 12 n'igice zigendera muri 60 mu isaha bivuze iki. Bivuze ngo ahatari mu rusisiro umuvuduko ntarengwa ku ikamyo ifite kilogarama 1,000 ifite furu ubwo ngubwo ntirenza 60 ari cyo kibazo twe twabajijwe sibyo. 50 mu isaha rero hagendamo ibinyabiziga cyangwa se ibinyabiziga bikomatanye ngo nibifite uburemere bugendanwa n'ibwikorewe byose byose birengeje none za kilogarama 12,500 dusanga mu bya bikamyo bya rukururana n'ibiki byose bigendera muri kilometero 50 mu isaha bifatikanyije na velomoteri. None 25 mu isaha ni ibinyabiziga by'ubuhinzi ngari bifite imipira irambuka cyangwa itarambuka imodoka zidafite ibizibuza kwiceka ubwo ni zitagira morotiseri mbese izo zose zigenda muri 25 ku isaha. Icyo kibazo nababwiye yuko bakibajije dubure muri egizami yatangiye umwaka ubwo rero umuntu uzi ko yatoye 20 cyangwa agatora 30 ashatse yahita yikubita urushyi ubwo iyo mbamubonye mbamukubise urushyi ariko nyine ubwo urumva ko yakoze amabara. Ubwo ni ukuvuga iki 25 mu isaha ni ibinyabiziga by'ubuhinzi harimo ibifite imipira irambuka cyangwa itarambuka hakazamo n'imodoka ngo zidafite ibibuza kwiceka kubera ko ariko zakozwe n'izindi z'umwihariko zose zigendera muri kilometero 25 mu isaha. Noneho twikoze mu rusisiro gatoya mu munota umwe cyangwa segonda 30 turasangamo imivuduko ibiri turasangamo ibinyabiziga bigendera muri 50 n'ibigendera muri 40 kilometero parere. Ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga ngo ibinyabiziga bigenda muri 50 mu isaha mu rusisiro ni imodokari zagenewe gusa gutwara abantu ubwo ni zimwe z'ababosi sibyo. Hanyuma n'izidashobora kwikorera ibirenze toni imwe ubwo ni uvuga ngo ntihabamo ibinyabiziga bitwara abantu hamwe kuko buriya amabisi n'amataxi byo ntago ari imodoka zitwara abantu ubwo byo byitwa ibinyabiziga bitwara hamwe abantu ibyo byo ntibirimo. Hanyuma 50 mu isaha ubwo ni imodokari zitwara abantu gusa ziraza abakire nabibabwiye ukongeraho n'izidashobora kwikorera ibirenze toni imwe hanyuma ibindi byose bisigaye ni 40 mu isaha. Icyitonderwa cy'umugereka wasohotse ikinyabiziga cyose kigenewe gutwara abagenzi n'ibigenewe kwikorera imizigo muri rusange hanze y'urusisiro
nta kinyabiziga cyemerewe kurenza 60. Ubu ni umugereka wasohotse cyangwa ari amategeko yasohotse tuzi akurikizwa hanze ahangaha, sibyo? Ariko ntago ari amahame, ntago tubifite mu igazeti ya 2023 ariyo mukoresha mwigari nayo bagikoresha babaza, sibyo? Ariko nagira ngo umenere iryo banga yuko nuramukurengeje 60 utwaye ikinyabiziga cyagenewe kwikorera umuzigo uwo ari wo wose, cyangwa se utwaye n'imodoka yagenewe gutwara abagenzi iyo ariyo yose muri izi z'amabisi n'amataxi, sibyo? Uramenye nurenza 60 hatari mu rusisiro, hanze y'urusisiro nyine bazakumena, bazahita bakwandikira inyemezamakosa. Hanyuma mu rusisiro ho umuvuduko ntuhinduka ni wa wundi, ni muri 50 ku modoka zitwara abantu gusa, ni sita neza tone imwe mu kwikorera cyo kimwe na 40 ku bindi byose bisigaye. All right, sawa. Ndumva ari ibyo ngibyo. Ikibazo cya gatandatu kiravuga ngo ijambo feri y'urugendo bivuga iki? Bivuga uburyo busanzwe bukoreshwa kugira ngo ikinyabiziga kigende buhoro cyangwa gihagarare. Mu yandi magambo, iyo ushaka kugenda buhoro cyangwa ushaka guhagarara, ukora kuri feri yawe. Iyo ukoze kuri feri rero, hari amatara yaka y'inyuma. Hari amatara y'inyuma iyo yatse, bivuga yuko ari amatara yo guhagarara. Ariya rero yaka ari uko yakijwe na feri y'urugendo. Ubwo mbise mbivangiramo n'ibindi bintu byinshi cyane. Hanyuma ubwo nuva ngo uvuze feri y'urugendo, feri y'urugendo ni kwa kunduka ndagera kuri feri, ugenda ugabanya spidi, ugenda ugabanya spidi gutyo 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 gutyo. Icyo gihe ubu bavuze ko ufashe feri y'urugendo, ntago rero ari feri y'ikirenge, ntago ari uburyo bukoreshwa kugira ngo imodoka igume hamwe. Uburyo bukoreshwa kugira ngo imodoka igume hamwe bwitwa feri yo guhagarara umwanya munini. Hanyuma feri y'ubutabazi ni ya yindi ikoreshwa mu gihe iyi ngiyi turi kwiga itari gukora neza, sibyo? Ubwo igisubizo cyabaye A rero. Ku kibazo cya kane igisubizo cyabaye B, icya gatanu igisubizo cyabaye A, icya gatandatu igisubizo kibaye A, n'icya karindwi igisubizo cyabaye C. Alright, sawa. Ibimenyetso bikoreshwa kugira ngo bagaragaze impera y'inyuma y'imizigo ntibishobora gushyirwa ku bagarika bagenje metero imwe na santimetero 55 uhereye ku butaka. Twihuta cyane duhita twataka n'ikibazo cya munani nta kuzuyaza, ariko iki kibazo cya munani nifuzaga ko twakibira iminota, twakirira iminota gatoya, tukabanza nkabasobanurira ku cya karindwi, sibyo? Karindwi ntinzeho. Ubundi ibimenyetso bikoreshwa berekana impera y'inyuma y'imizigo ni ibiki? Ibimenyetso bikoreshwa kugira ngo berekane impera y'inyuma y'imizigo, iki bintu simbasha kubyumva, ari umuntu ubisoma akumva ni mu gicuku, kandi ngende mwarimu ngomba kugusobanurira, icyo gicuku kikavamo nyine kigasimburwa n'umucyo. Ngende umucyo ariko nabwo ndi Yesu, sibyo? Ndi umucyo mu mategeko y'umuhanda, ntabwo nikinnye. Niba mbeshya uzana undi mwarimu mubaze, baza kunyigiraho nkabahana ku bitekerezo byo kwiga, sibyo? Kwigisha imini. Icya karindwi kiravuze ngo ibimenyetso bikoreshwa kugira ngo berekane impera y'inyuma y'imizigo ntibishobora gushyirwa ku bagarika burenze ubuhe. Ese kuki bavuze gutya? Kuki bavuze gutya? Ibimenyetso bikoreshwa kugira ngo berekane impera y'inyuma y'imizigo. Ese impera y'inyuma y'imizigo ivuye he ubundi? Impera y'inyuma y'imizigo ivuye he? Ndibutsa ko ikibazo cya gatandatu kiba ku ngingo 74, iki cya karindwi kikaba kuri 64, ndakeka gutya aho ngaho mushakiraho. Ubwo ni ukuvuga ngo ibimenyetso bikoreshwa mu kugira ngo berekane impera y'inyuma y'imizigo. Byumvikane ko hagomba kubanza kugaragara imizigo. Iyo ngingo ya 63, ndakeka ndoma maze gusaza reka, ariko naho ngaho tumushakiraho. Ivuga yuko iyo ikinyabiziga cyikoreye ibintu birebire bidashobora kugabanywa, imizigo itemerewe kurenza impera y'inyuma metero 6. Ubwo nuva ngo ibintu byemerewe gusohoroka mu modoka ari bigende inyuma ntibyemerewe kurenza 3 imwe 2 6, ngo 6 n'uduce ntabwo byemewe. Imwe biremewe, 2 biremewe, n'eshatu biremewe. Noneho iyo munsi bakomeza bakubwira ngo iyo ikinyabiziga cyikoreye ibintu birebire bidashobora kugabanywa nyine ntibirenze 6, bahita bavuga ngo iyi mizigo isumba impera y'inyuma y'ikinyabiziga ho metero irenga. Noneho ya mizigo uyipakiye mu modoka igatangira kurenza inyuma y'ikinyabiziga ho metero irenga ubwayo, nayo ikarenga metero n'uduce, ngo bagomba kuyishyiraho ibimenyetso biyigaragaza, aribwo bazashyiraho udutambaro ku manywa dufite nibura santimetero 50 z'uruhande, nijoro ngo bagashyiraho itara ritukura cyangwa akagarura rumuri gatukura, nta bintu by'imihondo n'umutuku. Nshuti zanjye, ibimenyetso by'imizigo nyine iyo bwije cyangwa se y'amatara y'ikinyabiziga ngo agomba gucanwa hasi ahantu hafi urupapuro rurangira muhita mubibona. Kuri yanjye nababwiye nyine ngo shyiraho agatambaro gatukura ku manywa, nijoro bagashyiraho itara ritukura cyangwa akagarura rumuri k'umutuku, sibyo? Ibyo ngibyo rero
nibyo byitwa ibimenyetso bikoreshwa kugira ngo berekane impera nyuma y'imizigo. Nimba utarabonye itara ntubone n'akagarurumuri, ariko nibura wigeze ubona agatambaro gatukura ku manywa. Kariya gatambaro rero kagomba kuba gafite nibura santimetero 50. Ibintu byo kugenda bagashyiraho umweko cyangwa bagashyiraho akantu kangana mara kameze nk'ukuboko kw'ishati kugufi, no ntabwo byemushyiraho igitambaro cya santimetero nibura 50 z'uruhande cy'umutuku. Rero ngo ibyo bazabishyiraho kubahagarika butari ubahagarike butarenze metero imwe na santimetero 55. Igisubizo cyabaye se, sibyo? Ngo ibimenyetso bikoresha kugira berekane impera nyuma y'imizigo ntibishobora gushyirwa ku bahagarike burenze metero imwe na santimetero 55 uhereye ku butaka. Bivuze ngo ntagusha uzasanga agatambaro muri metero ebyiri hejuru, ahubwo ugasanga muri ebyiri wasanga kari munsi y'imwe na 55, kari muri imwe, kari muri santimetero 50, aho ngaho biremewe, sibyo? Sawa rero, ndumva ari ibyo ngibyo. Ikibazo cya munani kiravuga ngo inziga z'ibiziga zigomba kugira imigongo iriho cyangwa irangwaho udushyundo n'utunogo. Oya, iki kibazo ntabwo cyaje cyarasimbutse mu byo mwabajijwe, niyo mpamvu tutaza kugitindaho cyane, sibyo? Niyo mpamvu tutaza kugitindaho cyane, ariko nagira ngo ntibasobanurire ngo inziga z'ibiziga zigomba kugira imigongo iriho cyangwa zigomba kugira imigongo iriho cyangwa irangwaho udushyundo n'utunogo. Igazeti ubwayo irivugira ngo inziga z'ibiziga zigomba kugira imigongo itarangwaho utunogo cyangwa udushyundo. Nuvanga amapine y'imodokari, kirazira yuko kirazira kikaziririzwa amapine y'imodokari kirazira kikaziririzwa yuko itagomba kuba iriho udushyundo. Udushyundo ubwo na majeteri nyine, kwa kundi ipine ibyimba amajigo kubanazanya utujigo ntabwo byemewe, sibyo? Utunogo ni kwa kundi ipine icukurika ikavamo nkino ntabwo byemewe. Rero abantu hano rero iyo ubisomye gutya umuntu arabyitiranya, igisubizo cyabaye de ntakirimo nyine, sibyo? Abantu bakunze kubyitiranya bakumva yuko ngo udushyundu ngari ari yamano ngo utunogo ari hari hagati y'amano. No, ntabwo ari ibyo. Utunogo se urumva atari ugucukurika kw'ipine? Udushyundu se urumva atari ipine ryashyunduye nyine ryazanye ibishyundu? Ni bya bindi bita amajeteri. Nibyo rero bashatse kuvuga inziga z'ibiziga cyangwa se inziga z'ibinyabiziga zigomba kugira imigongo itariho cyangwa itarangwaho utunogo n'udushyundu. Igisubizo cyabaye de ntakirimo. Icya cyenda duhita twihuta dufata n'icya cumi kiravuga ngo abanyamaguru bagomba kunyura mu myanya yabateganyirijwe mu bihe bikurikira iyo iri ahatageze kuri metero 50. Mbese ndasa ku ntego kubera ko iminota yatugendanye. Iyo iri ahatageze kuri metero 50 cyabaye se nacyo, sibyo? Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga yuko igihe cyose ubonye zebra crossing. Noneho ndabona twagarutse mu gihe neza, n'ikibazo cya cumi tureta tukigiraho, hanyuma duhite dukomeza n'ibindi. Nuvuga ngo igihe cyose abanyamaguru bagiye kwambukira mu myanya yabateganyirijwe bayireba baba bagomba kuyijyamo. Hano ndagira ngo mwebwe abanyamaguru murabona ko muri iyi minsi mwitaweho, murabona ko zebra crossing, ariko ntabwo bisikiri zebra crossing ahubwo byarahindutse bashyizemo n'umutuku. Iryo somo nari bakoreye murabizi ko rihari, sibyo? Ubu banyamaguru ntimukaduteze leta byite gutyo, twebwe nk'abayobozi b'ibinyabiziga igihe cyose ubona zebra crossing cyangwa reka nkomeze nkunikoresheje zebra crossing ariko mwarabibonye ko bitakiri zebra hamwe na zebra ahandi byagiyemo n'umutuku, sibyo? Ariko ntabwo twebwe tureba ngo ni zebra cyangwa si zebra, ahubwo aho abanyamaguru bagomba kunyura iteka ryose mu myanya yabateganyirijwe. Abanyamaguru mwebwe ni mwebwe ndi kubwira mwebwe muba mugomba kujya kwambukiramo igihe cyose mubona iyo myanya iri ahatageze kuri metero 50. Mu magambo make, aho uhagaze cyangwa utungukiye uva hasi mu gishanga cyangwa se hepfo y'umuhanda ukabuhingutse ku muhanda, banzure yuko nta mirongo yakugenewe ihari. Nubona iri kure muri metero 100, metero 200, ambukira aho ugeze nta kibazo, ariko ubanje kureba ko bitaguteza ibyago cyangwa utabangamira ibinyabiziga bigenda, sibyo? Ni ku igazeti ivuga ku ngingo 48. Hanyuma nubone mirongo ikwegereye banze ugende urebe se hagati yanjye nayo harimo metero zingahe. Nubona harimo metero zitageze kuri 50, harimo za 49, 40, 30, 20, 10. Ubwo abahanga bakurikiye mumaze gusobanukirwa, zamuka cyangwa tambi kugenda ujye kuyambukiramo. Nuramuka wambukiye hepfo yayo gaya muri metero 65 wanze kujya muri zebra crossing, ngiye nkakugonga, nta kintu nzavugana nawe, uzavugana n'amategeko. Ibyo ngibyo abapolisi bahita bashaka kukwandikira, ngiye turaburana, barabizi ko ngiye nkunda kuburana, sibyo? Ntabwo wandenganya ngo mbyemere. Nimba mwaremeje ngo twebwe bayobozi b'ibinyabiziga nitugera kuri zebra crossing dutanga inzira, kandi kuko niko bimeze, sibyo? Mutwemeza ku ngufu, ubwo niko ingingo 29 navuga. Namwe banyamaguru mutwemerere mujye muhagera, mujye kuyambukiramo, mwikwambukira impande zawe. Wambukira impande zawe ngiye nshatse naza nkahita nkukubita igitsiburira cy'imodoka ukikubita hasi, bakaza gupima. Bapimye twebwe tuzahita tumanuka ku ngingo 29 n'ingingo nani ingingo 27 n'ingingo ya 48 tunononsora amategeko. Icyo gihe
nubwo nzaba nkerewe ariko nzaba ngaragaje ukuri. Rero aho kugira ngo tujye muri ibyo bintu by'imanza no kuburana, wamba buri ukajya kwambukira mu myanya yakugenewe. Igihe cyose ubona iyo myanya iri ahatageze kuri metero 50, zamuka, tambika, manuka, ujye kuyambukiramo, sibyo? Nizereka aya magambo mvuze adapfuye ubusa. Hita ukora share rero ubyohereze n'undi muntu, abandi bantu bari bibitsemo ubujiji batazi iyo biva n'iyo bijya. Okay. Twakomeje cyane ngo hanyure abayobozi b'amagare na velomoteri zifite imitende ibiri bambukiranya umuhanda, haciye imirongo ibiri igizwe na kare n'ingirwamyashi y'ibara ryera. Igisubizo cyabaye B. Ibi bintu bya kare n'ingirwamyashi, isomo ryabyo riraje, riraho ngaho mu kanya. Reka dukomeze.